Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kwa gatanu tariki ya 26 ukwezi kwa kabiri 2021. Turahimbaza abatagatifu Nestori, Faustiniani na Porfiri. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Bavandimwe, umunsi wa gatanu Kiliziya idusaba kugira icyo twigomwa. Cyaba gito, cyaba kinini, ariko kigaherekezwa n'urukundo. Kandi icyo wigomwe ukagikoresha igikorwa cy'urukundo. Si ukwigomwa ngo wibikire, ni ukwigomwa ngo ugire icyo ukora gifasha mugenzi wawe. Ntihazagire rero ubura ayo mahirwe kugira ngo afashe umwegereye ufite ingorane, kandi ingorane ziri amoko menshi. Hari ukeneye ko umuvugisha, hari ukeneye ko muganira, hari ukeneye ko umusura, sibye ko ubu turi mu gihe cya COVID ariko ushobora no kumusura kuri telefoni, hari ukeneye ko umubabarira, hari ukeneye ko umufasha mu buryo bwose yagusabye, hari ukeneye ko umusuhuza umunyuzeho. Bavandimwe, buri wese arebe icyo yakwigomwa kugira ngo umuntu wese ukuri iruhande wo muhura amererwe neza. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, umutwe wa 18, umurongo wa 21 kugeza kuri 28. Uhoraho avuze atya: umugiranabi naramuka yanze ibyaha byose yakoze, akubahiriza amategeko yanjye, agakora ibitunganye kandi agakurikiza ubutabera, azabaho ntabwo azapfa. Nyagasari ni umunyampuhwe, ntagira inzika. Niba hari ikintu Imana ikora kikanezeza, nuko Imana itagira inzika. Imana yitaye ku byaha byacu, nta n'umwe warokoka, kuko twese turi abanyantege nke. Gusa Imana ihora iduha amahirwe uko iyo bukeye iguha amahirwe iti: ngaho ba mwiza kuruta ejo hashize, ngaho genda mu nzira zanjye, ngaho hinduka uhindukire. Bavandimwe, Imana ntitwishyuza imyenda twafashe mu gihe cyashize, ariko yifuza ko uyu munsi niwumva ijwi rye ryayo. Uhoraho, niwumva ijwi rye, nyamuneka ntunangire umutima wawe. Umuntu rero wahoze akora nabi, niyo mpamvu yahindutse, Imana itongera kumubaraho ibyaha yakoze kera, kuko Imana igira imbabazi. Ni nayo mpamvu imbabazi zayo zitugora, nuko twebwe niyo tubabariye umuntu akongera gukora akantu avuga ati urongeye, kandi naho Imana yo irababarira ikibagirwa, ntiduciraho iteka. Ariko kandi ibyo byose Imana ibikora ikurikije ubutabera bwayo, niyo mpamvu ibishobora. Mbese nakwishimira nte urupfu rw'umunyabyaha? Uwo ni Nyagasani uhoraho bivuze. Ahubwo nakwishimiye ko yahinduye imyifatire ye akabaho. Nyagasani ntashaka kuzapfa. Muvandimwe, umva ijwi ry'Imana. Imana ntishaka kuzapfa, ntishaka kuzapfa nabi. Imana ntishaka ko uheranwa na sekibi. Byaba bibabaje Kristo yarapfuye ukanga ugapfa nabi. Byaba bibabaje Kristo ari umuriro rw'amahanga ukanga ugakomeza kugenda mu mwijima. Byaba bibabaje Kristo yaraje ngo ubohoke ugakomeza kwiboheraho ibiziriko bya sekibi. Muvandimwe, ibohore, usezerere sekibi, ukorere Nyagasani maze akwambike ubwiza bwe. Kuko Nyagasani yifuza ko buri wese mu bo yaremye agira ubugingo bw'iteka. Ariko se niyo hari uwari intungane akareka ubutungane bwe agakora icyaha akurikiza amahano yose umugiranabi akora, ubwo se murabona yazabaho? Ntibazibuka ukundi ko yakurikizaga ubutabera, ahubwo kubera ubuhemu bwe n'ibyaha yakoze azapfa. Mu ijambo rimwe, muvandimwe, ntuzave mu nzira nziza. Buriya iyo umuntu yasenze akareka Imana, akora ibyaha biruta abatarigeze basenga. Iyo umuntu yatinyaga Imana akayivaho, sekibi mukoresha ibibi byose kugira ngo n'abantu bibagirwe ko yigeze gukorera Imana. Rero bavandimwe, reka dusabe Imana tugume mu nzira nziza, inzira y'umukiro.
inzira y'agakiza n'ukuri ugumane amizero muri Kristo kandi uruzasubira inyuma kuri bya bindi ngumere nka yambwiruka ibirutsi igasubira kubiri gata Imana ntizicuze ntizicuze ko ugeze kuyikorera ubu ngubu kaba ari wowe ufasha nabandi gukorera sekibi n'ukuri nyagasani aturinde kureba inyuma aturinde gusubira inyuma aturinde kuranirirwa mu nzira aturinde kuba twarigeze kwamamaza nyagasani hanyuma tugasubira kandi tukamusebya n'ukuri mana ngwino duhe ubudahemuka muravuga kandi muti imigenzereza ya nyagasani ntitunganye tega amatwi rero muryango wa Israheli mbese koko imigenzereze yanjye yaba ari idatunganye cyangwa se imigenzereze yanyu ni idatunganye bavandimwe hari igihe dukora ibyaha tugashinja Imana ngo nubundi ngo ni Imana yabikoze Imana yagukoresha icyaha gute ntibibaho Imana ntishobora kugufasha gucumura nta nubwo Imana yifuza ko umuntu acumura nta n'ikibi na kimwe Imana yifuza ku muntu ariko ibibi bitubaho kubera ko twanga urukundo rw'Imana niba hari abantu bahemukira abandi niyo mpamvu abantu bababara niba hari abantu bica abandi niyo mpamvu abantu bababara niba hari abantu bafata imyenda bakanga kwishyura niyo mpamvu abantu bababara niba hari abantu bahemukira abana bagahemukira imiryango yabo bagahemukira inshuti niyo mpamvu abantu bababara ntabwo ari Imana yazanye ikibi ahubwo ni umuntu afatanyije birumvikana sekibi iyo wemeye ko sekibi ikuyobora iragukoresha Bavandimwe rero twibuke kuhoraho ari intungane wari intungane kareka imana azapfa ariko umunyabyaha nareka icyaha cye azabaho kuko imana yitwa impuhwe turazirikana kandi Zaburi 129 uhoraho uramutse witaye ku byaha byacu ninde warokoka n'ukuri nyagasani ni umunyampuhwe iyo nyagasani batarumura umunyampuhwe buri wese muri twe ingaruka ziba zararangije kumugeraho imana ibarabirinda isi ariko kuko imana ari inyampuhwe irategereza ngo irebe ko wowe nanjye twakwihana tugahunga urupfu ivanjiri rero turayisanga muri Matayo umutwe wa 5 umurongo wa 20 kugeza kuri 26 Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi maze arababwira ati reka mbabwire niba ubutungane bwanyu budasumba ubw'abigisha amategeko n'abafarizayi ntabwo muzinjira mu ngoma y'ijuru ubu rero muvandimwe niba uri umukirisitu ngahibaze niba uri umugabo usenga ibaze ngo ese ndusha iki abandi bagabo badasenga Niba uri umugore usenga ibaze ngo ni iki ndusha abandi bagore badasenga Niba uri umukobwa cyangwa umusore usenga ibaze ngo ni iki n'uruhero muri mfite abandi badasenga bafite Niba ndi umuyobozi usenga Imana niye myitwarire mfite myiza isumbi y'abandi batazi Imana buri wese mu kiciro cye bavandimwe ntituzamere nka rubanda rwose umukirisitu yitaza uko abandi bifata kuko icyitegererezo cye ntabwo ari abantu ni Imana nyir'ubutagatifu ni nayo mpamvu iyo dushaka ubutagatifu tutagomba kugarukiriza indoro yacu ku bantu tugomba kurenga abantu tugarangamira Imana kuko niyo yonyine itunganye ni nayo yatwereka uburyo dukwiriye kwitwara mwumvise rero ko Nyagasani Yesu abwira abigishwa bati nyamuneka ubutungane bwanyu busumba bw'abigisha amategeko n'abafarizayi niba bitabaye ibyo ntimuzinjira mu ngoma y'ijuru mwumvise ko abakurambere banyu babwiye ngo ntuzice kandi nihagira uwica azayibarizwa mu rubanza jyeweho mbabwiye ko umuntu wese urakara iyo bava indimwe azayibarizwa mu rukiko naho nabwira iyo bava indimwe ati igicucu azayibarizwa mu nama nkuru
namubwira turi umusazi azishyurira mu nyenga y'umuriro. Bavandimwe, mu ijambo rimwe uko numvise ivanjiri, ntuzice haba mu magambo, haba mu byifuzo, haba mu bikorwa. Ubahe buri muntu wese, kuko buri muntu wese ni ishusho y'Imana. Si wowe wamuzanye ku isi, si nawe ugomba kuyimuvanaho. Rero twubaha ubuzima bw'abandi kandi ntidukosoze inabi indi nabi, ibitutsi, kubwira nabi mugenzi wacu, ni ibyo byose bituruka kuri Sekibi. Nta na kimwe dukora kibi tutazabazwa. Yesu Kristo kandi yungamo ati, kandi nujya n'ituro ryawe imbere y'urutambiro ukahibukira ko wari umuvi indi imwe mufitanye akantu, rekera ituro ryawe imbere y'urutambiro ubanze ujye kwigorora n'uwo muvi indi imwe, hanyuma ugaruke ubone guhereza ituro ryawe. Bavandimwe, ntuzature ituro ufite umutima mubi, ntuzature ituro ufite imigambi mibi. Banza ukemure ibyo bibazo ufite muri wowe cyangwa se ibibazo uteza, hanyuma ugende uture ituro ryawe. Kandi ngo ubikorane ubwira, ugire ubwira bwo kwiyunga n'uwo mwangana igihe mukiri kumwe mu nzira, kugira ngo ataguteza umucamanza. Umucamanza akagushyikiriza umupolisi, ubwo ukaba uroshywe mu buroko. Mbikubwiza ukuri, ntabwo uzava mutishyuye byose kugeza ku giceri cya nyuma. Icyo nababwira bavandimwe nkunda, nuko icyo Sekibi guhaye bitinde bishyire kera, izakikwishyuza. Rero mureke turye bike ariko dutunge amahoro. Kandi aho umutima uri mu nabi hose, nyamuneka uyizitureho. Ukunda Imana, ukunda abandi, kandi wirinde kugira uburenganya. Nyagasani akwiyereke, aguhe umugisha we, urakabaho. Oh,